imfizi itabi bitanira gukomeza kurinda umugabo namusanze mu ndacengerwa z'ibunyabungo intore zifashe iwawe ntiwagerukiza ngabo genda umuhanzi udahandanitwa nzinzi wanzigiye narenda rya nkaryama nkaryongora maze ndaba ntariye nkangana uruzanjyana yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Kumva ubyimbye mu nda mu gihe umaze kurya ni ikibazo abantu bamwe bakunze kugira, bitandukanye no kurya ugahaga kandi ntabwo buri gihe bisobanura ko wariye byinshi, nubwo nayo ari imwe mu mpamvu zishobora kubitera. Impamvu zitera iki kibazo tukaba tugiye kuzimenya mu kiganiro cy'uyu munsi, ndetse tunamenye n'uburyo wakwivura ubu burwayi. Kubyimba inda bishobora kuba biherekejwe no gutura imibi, kumva ibintu bihinda mu nda cyangwa se rimwe na rimwe ukazana ibyo bita ubwangati. Bishobora no kugutera kurwara diarrhée, bikagutera kuruka cyangwa se ukumva ubangamiwe mu bundi buryo. Impamvu zitera kubyimba inda nyuma yo kurya usanga ari nyinshi kandi zinyuranye. Akenshi usanga abantu bose bagize iki kibazo bidaterwa n'impamvu zimwe. Impamvu iza ku mwanya wa mbere ni ibibazo byo mu igogorwa. Abantu benshi bagira ibibazo cyangwa se abagira uburwayi mu rwungano ngogozi nk'ubwitwa irritable bowel syndrome n'abagira ibisebe mu mara bagirwaho n'ikibazo cyo gutumba cyangwa se kubyimba inda nyuma yo kurya. Ubushakashatsi bwagaragaje yuko mu barwayi b'iyi syndrome hagati ya 23% na 96% bagira ikibazo cyo kubyimba inda, naho 56% ku basanzwe barwara constipation nabo bahura nacyo. Impamvu iza ku mwanya wa kabiri ni ukudasohora amazi mu mubiri. Rimwe na rimwe hari igihe umubiri unanirwa gusohora amazi adakenewe, hanyuma akireka hafi y'inda ahegereye mu kiziba cyayo. Akenshi bikunze guturuka ku mikorere mibi y'umwijima cyangwa se uburwayi bwa kanseri. Gutakaza amazi mu mubiri nayo ni impamvu itera uku kubyimba mu nda nyuma yo gufata amafunguro. Nka nyuma yo kunywa inzoga nyinshi ukagira hangover cyangwa kurya ibiryo bifite umunyu mwinshi, usanga inda yabyimbye. Impamvu ni uko ibi byombi bituma umubiri utakaza amazi menshi. Umubiri iyo uri guhangana no kubura amazi, ushaka uburyo uzigama menshi ngo bitazongera kubaho, hanyuma kenshi bigakurikirwa no kurwara constipation. Impamvu iza ku mwanya wa kane ni ukugira ikibazo cya constipation cyangwa se kwituma impatwe. Iyo wituma impatwe usanga kenshi ibyo wituma bitinda kuva mu mara, hanyuma ingaruka ikaba kubyimba inda, ndetse ukajya wumva no mu nda harimo ibyuka bigonga, ari byo bamwe bakunze kwita inzoka. Kwituma impatwe kenshi cyangwa se kurwara constipation biterwa no kutanywa amazi ahagije, kutarya ibiryo birimo fibre n'izindi mpamvu zinyuranye. Impamvu ya gatanu ni ukugira ubwivumbure bw'umubiri biturutse ku byo wariye. Iyi niyo mpamvu ikunze kuboneka kuri benshi, aho usanga hari ibyo kurya bibatera kumva babyimbye mu nda. Akenshi uzasanga ari ibyo kurya birimo icyitwa lactose nk'amata y'ikivuguto, kimwe n'ibiryo birimo icyitwa gluten nk'imigati, ibikomoka ku ngano nka za capati n'ibindi. By'umwihariko iyo ibyo kurya ubiriye byongeye gushyushywa, tuvuge nk'umuceri, ingano n'ibizikomokaho nka za makaroni, kimwe n'ibyo kurya byose birimo icyitwa amido, hano harimo nk'ibirayi, ibijumba ndetse n'ibinyamafufu muri rusange, nabyo bishobora kugutera gutumba. Impamvu ya gatandatu ni ukwinjirwa na mikorobe. Iyo umubiri winjiwemo na mikorobe usanga bigendana no kubyimbirwa, bitewe n'uko insoro zera aribo basirikare b'umubiri baba babaye benshi ahari ikibazo. Akenshi usanga aba basirikare birundira mu kiziba cy'inda, mu myanya y'igogorwa ndetse n'imyanya isohora inkari, cyane cyane uruhago. Kwifunga kw'amara nayo ni impamvu itera iki kibazo.
rimwe na rimwe bitewe n'impamvu zinyuranye nk'ikibyimba cyangwa se kanseri y'amara, usanga amara yifunze, noneho ibigeze aho yifungiye ntibyongere kuharenga. Ibyo rero bitera kubyimba kandi bikanajyana no kuribwa bidasanzwe ndetse no kwituma bikakubera ikibazo. Impamvu ya nyuma ni impinduka mu misemburo. Akenshi ku bagore usanga mu gihe cyegereye kujya mu mihango, umubiri wabo uzigama amazi menshi cyane, hanyuma bigatera kumva mu nda ubyimbye. Ibi rero biterwa n'uko igipimo cyitwa estrogene kiba cyazamutse, hanyuma umura ugasa n'uwongera ubunini. Ariko iyo ugiye mu mihango bigenda bigabanyuka, nubwo usanga kuri bamwe bitinda. Mu bijyanye n'uko wahangana n'iki kibazo cyo gutumba cyangwa se kubyimba inda nyuma yo kurya, ahanini bituruka ku mirire. Nk'uko twabonye ko hari ibyo kurya cyangwa se hari amafunguro yongera ibyago byo kubyimba inda, habaho n'amafunguro afasha kuvura ubu burwayi. Bimwe rero mu byo kurya bivura iki kibazo ni ibibonekamo icyitwa probiotique. Izi probiotique nizo bita bagiteri nziza, nizo zifasha igogorwa kugenda neza. Ikindi kandi zizwiho kwica bagiteri mbi. Ahantu h'ingenzi tuzisanga akaba ari muri yawurute, gusa ntabwo ari muri yawurute zongewemo ibindi bintu, bisaba kuba ari yawurute y'umwimerere batongeyemo ibindi bidasanzwe. Ikiza ku mwanya wa kabiri gifasha umuntu kwivura iki kibazo ni amata y'inshyushyu. Aya mata nayo agomba kuba atanyujijwe mu nganda. Iyo amata yanyujijwe mu nganda, usanga bakoresheje uburyo bita pasteurisation buyafasha kubikika igihe kinini. Ubu buryo rero bwa pasteurisation usanga bwangiza enzyme ziba zikenewe mu igogorwa, akaba ariyo mpamvu ari byiza gukoresha amata y'inshyushyu atageze mu ruganda. Kurya imboga n'imbuto zirimo amazi menshi nabyo byagufasha kuvura iki kibazo. Hari imbuto zizwiho kuba zirimo amazi menshi ndetse ziba zinibitsemo imyunyungugu inyuranye, kandi hari n'imboga zizwiho kuba zimeze gutyo, nubwo akenshi nazo bazishyira mu mbuto. Hano tubonamo nka kokombure, watermelon, amacunga, seleri ndetse n'inkeri. Mu bindi byagufasha ni ibyayi ndetse n'ibirungo bitandukanye. Bimwe mu bifasha igogorwa kugenda neza tubonamo ikirungo cya tangawizi, ikirungo cya teyi, hakazamo icyayi cya green tea cyangwa se icyayi cy'icyatsi. Ibi byose bizwiho gutuma igogorwa rigenda neza ndetse n'umubiri ugasohora amazi adakenewe. Mu gihe ugerageje ibi bijyanye n'imirire ukabona biranze, ni byiza kugana kwa muganga, kubera ko mu mpamvu zitera kubyimba inda harimo n'uburwayi bukenerwa kuvuzwa imiti yo kwa muganga, kimwe no kubagwa mu gihe bibaye ngombwa. Ubundi buryo wakoresha ni ugukora siporo. Siporo zituma umubiri wawe urushaho gukora neza ndetse ukanasohora ibidakenewe. Gusa hano wirinda gukora siporo ikunaniza, ahubwo ugakora kugira ngo umubiri wawe ukore neza, aho ushobora gukoresha iminota 30 ku munsi ibihagije. Ikindi cyagufasha ni ukunywa amazi menshi. Kugira ngo fibre cyangwa se ibyo twakwita ibikatsi mu kinyarwanda zibashe gukora neza akazi kazo, ni byiza kunywa amazi ahagije. Gusa nanone ugomba kwirinda ibyo kunywa birimo nka gaze, nka za fanta n'ibindi bitandukanye. Ahubwo mu gihe unyweye amazi ukumva bidahagije, ushobora kwifashisha cya cyayi twababwiye cyangwa se ikindi cyayi cyongewemo bya birungo twavuze. Ubundi buryo bwagufasha ni ukurwanya stress. Akenshi iyo umuntu afite nk'intimba, arakaye, ananiwe, usanga n'igogorwa ry'ibiryo yariye rigenda nabi. Impamvu ni uko hari igihuza ubwonko bwawe n'urwungano ngogozi kizwi nka nerve vague. Iyo rero mu bwonko harimo ikibazo, bigira ingaruka no ku mikorere y'urwungano ngogozi.
Ibi rero bikosorwa no kuba wakora ikintu kiruhura ubwonko cyangwa se ugakora ikindi kintu kigushimisha cyagufasha kurwanya stress. Ngibi rero ibyo twari twabateguriye mu kiganiro cy'uyu munsi, aho tubageshejeho impamvu zitera kumva ubyimbye mu nda nyuma yo kurya ndetse n'uburyo wabirwanya. Turagushimiye cyane wowe uhora ukurikirana ibiganiro bya Hot250 TV, tukwibutsa gukora subscribe niba uri mushya kandi unaduha ibitekerezo byawe muri comments.